ibitekerezo bijyanye na bino sanction soi-disant sanction. Icya mbere cyo abantu bagomba kumenya zino sanctions babimpozinze, they are not crippling. Ntibagire ngo hari ikintu na kimwe basubije inyuma cyangwa ntibagire ngo hari setback yabaye ikomeye. Ikintu bakoze ni ukwerekana the US policy cya the European policy muri Afurika. Ni gute ushobora kuvuga ngo ugiye gusanctiona twirwaneho na AFC usize FDLR usize CODECO yica abantu urusorongo usize ADF muri turi bica abahema ugasanga nk'ahantu abantu 50 babahambye ari bazima ejo bugacya ugasanga bishe abandi bantu harimo n'utwana tw'imyaka 2 ugasanga turambara abantu 20 30 utwana turambara aho ngaho ni hantu mwigize mubona muhantu M23 iri ikontrola higeze aba masakre nk'izo ngizo ureke no kuvuga ngo masakre higeze aba bavuga ngo hari abantu bishwe ngo M23 ngo yishe uyu munsi ukabyuka mu gitondo ugakora some weird declaration ivuga ngo dusanctionne nanga dusanctionne sematam ariko mu by'ukuri gukora gutyo ngira bibonye nka nabifashe nk'uko guverinoma ya Kinshasa ya bisa nk'aho ari request yasabye kuri Amerika kugira ngo bashake uburyo bagabanyiriza popularite AFC n'abayirimo kuko bimaze kugaragara ko muri Congo AFC mbere bari bazi ngo iki kibazo cya M23 na AFC kizagarukira muri ESC kigarukire special mu avuga ikinyarwanda by'umwihariko abatutsi ariko bamaze gusanga abantu bose batangiye kumva impamvu AFC iriho bom abandi bakongomani bose batangiye kuyumva mu kubona ko AFC imaze kugira momentum n'imbaraga nyinshi niyo mpamvu bateguye iriya tribunali iruya rubanza mwabonye babanje gufata bari abantu barabatortira batekereza ko nibaza kubazana bari abantu baza kuza bakavuga ibyo bashaka kumva kugira ngo public ize kuvuga iti ni mureba twarababwiye ariko bari abantu babaye intwari cyane babaye brave enough baravuga ati nubundi turabizi barimo badukoresha bazatwica ahubwo reka tuvugishe ukuri tuze kuva hano byibura niyo banatwica abantu bazabe babimenye mwabonye uriya munotable w'ifizi muri Sud Kivu yavuze ati ni gute muvuga ko ngo harimo ubumwe mu gihugu abantu bakaba badashobora abanyamuryango bakaba batashobora kuva iminembwe ngo bajye ifizi bakaba batashobora kuva muri quartier imwe ngo bajye ku yindi ababigerageje abagiye babigerageza barishwe ni gute minembwe itari connecte n'umuhanda abantu batinya kugenda ku muhanda babakeneye indege kugira ngo batware basic necessities ibyo kurya basic necessities ibyo buri muntu wese akeneye urumva byarangiye wabonye ko uriya mushinjacyaha wa gisirikare wabo yatinye cyane aravuga ngo ce sont des propos dangereux ngo bamusaba kuyiretira malheureusement hari aho yageze inaragira ariko ijambo riba ryasohotse ababyumvishe babyumvishije ijambo ryasohotse kandi message yatambutse biriya bintu byari biri televize global ahantu hose babibonye umwe bari abagabo nibanabica bazapfa bagiye nk'intwari aho kugira ngo ugende baguteye ubwoba ugasiga utavuze ukuri kandi n'ubundi biri burangira upfe urabivuga niba bakwica bakakwica ariko ukuri ugasigara guhari now icyo numva rero nje bivuze nta kintu na kimwe bizasubiza inyuma ho revolution habe na gatoya icyo bakoze gusa ahubwo ni nko gusunikira AFC muri coin imwe bakabwira bati mugomba inzira isigaye yonyine ni ukurwana mu gatsindo kuko ibingibi bigabanya chances z'ibiganiro none se niba mutangiye kubahiriza amasanction mukabita abateroriste muzagaruka ejo mwicarane n'abo bateroriste bari sanctionne na Amerika nande ngo muganire urumva birimo bigabanya chance y'ibiganiro kuri twebwe nkanjye personnellement ntago numva ibiganiro simba numva n'ikintu byabimaze ko ikibazo cyo muri Congo ntago ntekereza ko ibyo cahier de charge ya AFC zana ntago leta Kinshasa yabyemera leta Kinshasa ivanze na FDLR irimo abajenosideri cahier de charge ya AFC izakuramo abajenosideri ubwo se urumva bazabyemera cahier de charge ya AFC izakora
izakora federalism power za Kinshasa zigabanuke zijye mu ma province ubwo icyo gihe bazahita province cyangwa ama states ubwo kubazabyitwa ariko kose urumva ubwabyo AFC cahier de charge yayo igezweho niyo byaba ari mu biganiro yahindura Congo nkuko tuyize uyu munsi ikayigira into what we can call a modern state ariko mu gihe bamaze kubagira bamaze kuba nyuma ni nayo mpamvu nyine badashobora kwemera kuganira nabo kuko bazi ko babagiye kubakura umugati mu kanwa Kinshasa ira structure yabo ituma bapi ama miliyari n'ama miliyari y'abadolari bagakira ariko abaturage bagasigara bakenye badafite icyo kurya ni hantu mwigeze mwumva igihugu gifite ubutaka bunini bungana kuri buri fertile kuriya ngo abantu baburi ibyo kurya babuze amaboko yo guhinga cyangwa ni guverinoma creatinga ama insecurity ifatanyijwe nabo banyamerika n'abanyaburayi bagashaka buhake kugira ngo umuntu abatashobora no guhinga cyangwa abatashobora no kugira icyakora uyu munsi baraza bakavuga ngo M23 ngo n'abateroriste ngo n'abanyarwanda sibyo none se niba mvuga ngo n'abakongomani bavuga ikinyarwanda babaho especially ngo kubw'abatutsi how come ari mwe muhindukira uyu munsi mukaba mukora resettlement mukabakura mu ngabe mukajya kubatuza muri Amerika mu Burayi muri Australia ahantu hose niba mutabemera koko ari abakongomani kandi ari impunzi icya kabiri nuhe munyarwanda wajya gutura mu nkambi y'impunzi kandi ari mu gihugu cye ibyo bintu mujye mubitekerezaho ni gute waba uri mu gihugu cyawe ukemera kujya gutura mu nkambi niba bari abantu baba mu nkambi nuko ari abakongomani nuko bahunze bafite gakondo yawo ahandi hantu bakaba baragize ikibazo bagahunga uyu munsi HCR ikaba imaze imyaka hafi 15 18 ikora resettlement ibazana muri North America especially muri America ifata zino sanctions ariko iyo mugiye gusohora amaraporo muravuga ngo M23 ngo RDF ngo barimo bavansa muri Congo ngo kugira ngo batware minerals ariko muri iyo equation ntushaka kuvuga uti kutari muvuga ku kibazo cy'impunzi ko ariyo mpamvu uyu munsi M23 yafashe intwaro kuko ni ikibazo gishingiye impunzi ntuzafata ntiwafata gusangura zifasha uragaruyira runze ushyize mu gihugu mu gihe kirimo FDLR ikibazo u Rwanda rufite muri Congo gusa intere u Rwanda rufite muri Congo gusa ni ukubona interahamwe zivuyemo umunsi zizavamo n'abanyarwanda bazibagirwa n'icyo kuvuga ngo Congo ni ibiki ariko ntabwo u Rwanda rushobora kwicara ngo ruryame rusinzire murimo mu training FDLR mukagura intwaro babanje bakora ikintu cyo kugira ngo bajijishe bakora ngo kiriya kintu cyitwa wazalendo wazalendo nga 80% ku ijana ni FDLR turatumaye mayi tunda bari utugrupe dutoye kandi n'izi mayimayi zanyatura ni ideoloji ya FDLR ni ideoloji ya magrive yaturutse kwa Habyarimana rero ibyo bintu byose bitaragira ngo biveho abantu barebe noneho the root cause y'ikibazo neza bavuga ngo ikibazo muri Congo nuko uburyo Congo structure governance yayo ntabwo ishobora gukorera Congo n'uburyo ingana icyo ni kimwe icya kabiri kugira abalideri bari korompi kandi badafite competences zikenewe badafite esprit ya nationalisme badafite even na esprit ya panafricanisme tureke na nationalisme duhe no kuri esprit panafricaniste iyo utayifite bituma uba umuntu uri korompi wemerera bagashaka bajye kuza mu gihugu cyawe kugira ngo baguhereze amadeals yo kurya amafaranga abaturage ntubateze imbere we wirire ukire ubona se igize kedi adashisha atari nk'inyana irya ubwatsi bwinshi urumva rero bizasabira Congo kugira igira restructuring y'igihugu izo states zikabamo hagasubiraho security umutekano hakazaho ideologie nationale provinciale ituma buri muntu wese yumva ko atagomba kureka umunyamahanga kuza kumukoloniza mu mutwe abakongomani bari koronize mu mutwe cyane kuri nivo badashobora no kubyumva
ku buryo umuntu bumva ko umuntu ukabona nk'umuntu w'umugabo ufite nka PhD umuntu w'igikwerere ukabisa wize wize ufite ubwenge bwinshi cyane ukabona ajya akavuga ati ngo twenge mu gihugu cyacu ngo ikibazo ngo ni u Rwanda ngo ikibazo ngo ni ibikingo ariko ngo harimo ikibazo ngo cya guverinance mbi ngo harimo ngo aba groupe armée ngo hafi 300 akumva ni ibisanzwe kabisa mu gihugu kirende panda ntihagomba kuba umutwe n'umwe wa gisirikare n'umwe whatsoever mu gihugu kiri serious ntiwabona abaturage bikorera public justice umuntu icyo yaba yakoze icyo ari cyo cyose niba warabinga ko abantu bashobora gufata umuntu bakamutwika icyo baba bamwakize icyo ari cyo cyose ukabyemera ukumva ko ari byo umunsi umuntu tuzahangana n'umuntu runaka cyangwa undi akangana n'undi tukamukorera icyo groupe tukamubeshyira ko ibyo tukamwica tukamutwika kuko byemewe wazabibwirwa n'ikiri bo umuntu atararenganye hagomba kuba the rule of law hagomba kuba responsibility mu gihugu hagomba kubaho abayobozi badashobora kwemerera iki kintu cy'uko abazungu baza bagakora ibyo bashaka mu gihugu ngo kugira ngo bazajye ku Gipari bifotoze so that they look proper ariko ugasanga baratashye nta kintu bazanye ngo u Rwanda rutwara amabuye muri Congo niba reka wenda tuvuge ngo reka tu abashaka wenda twindulging iyo stupidity yabo M23 nifite ntihafite na 5% ha Congo niba ari u Rwanda rutuma Congo idatera imbere kuki iyo 95% y'indi isigaye kuki idatera imbere ikoresheje ibyo bintu biri ahandi hasigaye ni ngombwa ko Congo itezwe imbere na Coltiri Masisi kuki badakoresha ibyo bindi bavuge ngo okay Kinshasa twayiteje imbere uyu mwanda wuzuye hano hantu hose twawukuyemo imihanda twarayubatse ibintu byose twabishyize ku murongo atariko impamvu Nord Kivu na Sud Kivu byananiranye wenda ni ukubera influence y'u Rwanda bakavuga gutyo abantu bakavuga atariko wa mugani urabona kandi baragerageje ariko hano byarananiranye mekame umuntu ujya kukumva ibintu bino byo kuvuga ngo u Rwanda ngo uyu munsi ni u Rwanda ejo ni Uganda ejo ninde ugomba niyo uza kubishyigikira byerekana ko udafite sense of responsibility how comes Kisekedi ibintu byose failure zose ziri mu gihugu nizo hanze but how about him how about the government anyway mu kugira ngo nta wenda datwara umwanya munini cyane muri make izi sanction ntago ziri crippling nta kintu zizigera zisubiza inyuma ahubwo zizamotiva abari ku rugamba zigomba no kutumotiva twese tukamenya ko ntago ayo mahoro ntago zigera aboneka ruko bayaduhaye mu ntoki abari ku rugamba bazarwana abashyigikira dushyigikire abagira ibyo bakora diplomatique ama babikore abantu bose bizasaba kuri wese ashyiramo imbaraga ze nibwo buryo bwonyine na ubundi ugiye kwita ngo akazaturuka baravuga ngo uvuga ngo nibagaturutse hanze ibintu nk'ibyo cy'ikinyarwanda gikomeye nyine inuza ibintu biba bigomba kwiturukira muri wowe nyirabyo twe abanyafurika twe tuzi ikibazo urakoze cyane urakoze nuko nk'uko navuga na ubundi rwose c'est dire n'importe quoi quand même merci. Urakoze cyane Mukasi vraiment I needed I mean so amazing kumva input yawe what nakunze ibyo handitse a lot to the point that nabisubiyemo because byari vraiment bien bifite beaucoup de poids. Nago nanze ko Mukasi akimigana nk'iyadeni. Iye miki. Yambo. Good. Kutamina bikinigani nkawe. Ah, tu regret que ça pardon. Oui, tout à fait. All right. Bon, quand tu sous et bazamutse suka na ngai na nomad, ko tutangire ndu bari wazamuye akaboko. Can we start with l'âge avant la beauté? Je sais que papa nomad a rakuze gato kurusha suka na ngai none tubanze nomad. Raja vala bote. Nisawa, nisawa. Aiko ni wanajie mfite na aja na bote vyombi. So, suka nangaya, ya, niwa yu mvasha kufuga ya avuga. Aiko umaye, ama yu mganya na avuga na kiwazo. Wa avuga na kiwazo. Okay, alright. Bombo, aiko, kwa hali bjinshi tuwa gani raho noneho, abantu
nkunda François niwe avuga ngo bazamuhira isukari ariko ubu bagerageje ntacyo barushoboye ntago bashoboye na gato gye navuga kwanza mu bintu biri bya procès to turareba procès ibintu bitafatika d'abord nge mbona yuko kino gihugu cyacu ntago kiga mu mateka kugira ngo bagire procès nk'iyo bonyine ntago bazi ibyo bariko barakora ni nk'ahandi Yesu yabwiye abantu ati mubababarire ntago byaba ntago bazi ibyo bariko barakora kubera njyewe bigitangira nashakishije gato muri histoire ya ma révolution abantu babonye procès nk'izi neho quel effet zagize muri révolution en fait mubibonye abantu bagiriye ama procès nk'aya ils ont fini par prendre le pouvoir ngiye kuri gato nababwira umuntu yitwa Charles de Gaulle Charles de Gaulle arazwi c'est un président mateka c'est tout y est muri Afrika turamuzi bien sûr nago hari amateka meza cyane ariko tuvuze mu mateka y'igihugu c'est un des fondateurs kandi il a été condamné à mort in absentia cyangwa biriya nyine bavuga en contumace si je ne m'abuse pas je pense qu'on bavuga mu France in absentia okay wetushatse tunamureka tukagenda ku Nelson Mandela Nelson Mandela we yabaye kondane nibyo twaramubonye bamufunze ariko yavuye muri prison na aba umuprezida wa mbere noir wa Afrique du Sud sibyo Charles de Gaulle we maze kumuvuga tumanutse Juan Perón d'Argentina azwi cyane si vous connaissez même le fils qui a joué Madonna yumugore we parce qu'elle était très aimée don't cry for me Argentina n'est-ce pas c'est quelqu'un qui a été aussi condamné in absentia et qu'est-ce qui s'est passé en 1945 oui condamné mais et puis après il est devenu le président de la République en 1946 un an plus tard et Abdel Nasser Gamal Égypte Nasser il a été condamné à mort en absence, en 1948, n'est-ce pas? Vous savez l'histoire, vous l'avez dit, l'histoire, il y a tout ce qui est en Égypte, il y a la révolution, c'est bien, il y a 52, 56, il y a le président de la République. Kwame Nkrumah, là, le monsieur Kwame Nkrumah, oh non, il y a le président, il y a le président, il y a le président, il y a le panafricanisme, et il a été aussi condamné à contumace Nindundi reka mbabwire nabyanditse ahantu Kwame Nkrumah n'est-ce pas et le monsieur de Rissi là wa undi vraiment umu acyane Vladimir Lénine abantu bize le communisme babagomba kuba babizi cyane Lénine c'est un de grand n'est-ce pas, en 1900, Fidel Castro, yeah, el liberador, el castrismo, tu l'as visité, c'est Yuko en 53, en contumace, condamné, mais écoute, en 59, il est entré à Muri Havana, âgé, à Eric et joué, comment je vais dire, na el Che Guevara, Ernesto, ku, le président de la République. Alors, bivuga ko ibi bintu bakora ni ugutera ubwoba ariko umuntu bitera ubwoba kurusha nibo bonyine berekana ko bafite ubwoba tubiretse ibyo tukareba noneho ukuntu abantu bari hariya n'ukuntu bifashe neza n'ukuntu urabona ko bari torture urabona ko ari abantu bari comment je vais dire coerced ariko malgré ça bagira gutya bakakubita mu ijambo ryerekana ikigabo n'abantu bahagurutse umva bahagurutse kugira ngo bavuge ukuri muri révolution zose zabayeho ahantu le gouvernement yibesha umuntu ngafaci agomba kuba atinya urupfu kandi biraboneka wowe waba ugira 2 millions de dollars par mois
ukata ntago atinya urupfu gute ariko urafata umuntu nka Nanga urafata umuntu nka General Sultani Makenga El Jefe ukamutinyisha urupfu yararwihaye weye yagiye afashe imbunda yamaze gusinya yuko aziko nawe nyine isasu byamufata ukashaka kumutinyisha ngoroza kumukondana amo I mean no let's be serious here so ari ni théâtre ni théâtre iza finalement bien sûr abantu tuvuye muri espace sinikunda kuvuga abantu ngo umunyamulenge cyane ko uriya mugabo ntawenzi ari umugabo ubona ko afite ubwoba bwinshi cyane yaje afungura espace atubwira ngo ngo ma sanction be sanction ruta y'urupfu ni yahe yewe fashe ngiye nkakubwira ndaguhazigaza imbere unyice cyangwa niko ndarwanira ibyanjye ukankubita sanction ngo iriya sanction se niki cyanye ubufashe ko sanction ikomeye nuko banyatse ubwoko bwanjye banyatse homba sanction nini nuko muvuga ko njyewe ntago mbaho sanction kuvuga ko ntago mfite iwacu simfite gakondo hari sanction kurushiyo urumva bavandimwe hari ikintu twize kera anthropologie muri science anthropologie muntu yiga umuntu ni komoko rye twavuye gute batubwira ati ngo mwavuye mu bikoko urumva ok sawa turabyeme ariko ari ikintu tatubeshaho ntago twakwibagirwa ubutaka twakuriyeho ntabwo twakwibagirwa ahantu ababyeyi bacu baturutse biriya ngo babihindura hari ibindi bintu bitwa biri social le social ça peut changer njyewe none ufashe akana kagakura mu Bushinwa kavuga Igishinwa katangira kwifata nk'Umushinwa c'est du social ariko ugiye kufata DNA bamufashe amaraso cyangwa bakamunyuza brosa damuka bakayijyana muri laboratoire barakubwira ati uyu muntu yaturutse ahana turuko turabibona abanyamerika ba Jackson sinzi bande bagenda kugira DNA bakabwira ati wowe wavuye muri Cameroon wowe wavuye ahana sibyo nta kuntu waza ukabwira abantu ati vous êtes condamné à ne pas avoir ahantu hitwa iwanyu ababyeyi banyu mubahamba hanze aba grand papa ba grand mama wanjye njya ahambwe ku Gisenyi kandi grand papa wanjye we ahambwe hariya ikubyahi imunigi musambu batwambuye bayihaye abarabu tugiye munsi y'icyo giti tuwacukuye nakwereka amagufa ya grand papa sasa wowe urinde kuza ukantinyisha urupfu ngo cyangwa sanction ngo kubera ugiye gufunga niba ari konti ntagira n'ubusa burusha ubusa nyikinza mu yano nukubwira abavandimwe nimutinye kubera hari abantu babonye iriya proces bakagira nk'ubwoba ngo noneho urumva na Tanzania badufata na Uganda ejo badufata bakatujyana utapfuye uhagaze se wowe uzabaho upfukamye uzabaho ubuzima bwawe bwose ejo bundi nandi muri space nsobanura ikintu kimwe bavandimwe njyewe nibyo ndakuze ariko sinkuze cyane njyewe nakuze muri aneno nantes 80 turiko turabona n'amaso gutya umuntu yasunikaga sharete sibyo igoma yari umu rwandophone kandi kenshi w'umututsi hari etaje hariya yitwaga etaje ya Katindo itubatse neza ubayigize universite niho kenshi abatutsi b'abarefuge bagenda bakabahari urumva yuko umudeuxième bureau w'umuministre umudeuxième bureau w'umugabo afite amafaranga make yabaga umututsi kazi yari ma privilege yabo ariko dupfukamye badufata nk'uko ntago turi abantu turi second class citizen biriya bintu ni ibintu bashaka ko bikomeza biriya byagiye ni Kinshasa c'était pareil urumva yuko wazukabwira tuti ni generation y'abantu babayeho mu biriya yuko ngo nibasubire babe mu mahindure mu birunga ngo batashatse ngo nibagire uku n'uku kandi bakurusha n'ingufu bagukubita buri munsi bakubujije amahoro no bavandimwe muri hano ntabwo banagusubira inyuma ubu urumva niba ariko turangize baturangize abakifite amaraso akomeye abakifite abajene nimugende twe tuzavuga tuzababwira amamoyo kubankuraja tuzashaka ukuntu tubafasha kose kandi bavandimwe mukore no mu mifuko bari abantu ntibadutinyishe Nanga tumujye inyuma
makenga tumubwira ati ariko makenga se wamubwira ngo ntatinye se yatinya nde niki yatinya so abatinya ubu abumva ya maskarade kwa bikinshase bagatinya nibo bakeneye kutwumva tubabwira ati nimutinye nimutinye iriya proses ni maskarade ni urumva isema natwe tugire proses en ligne tufata umusumwe natwe tubagirire proses hano cyangwa tugire defense uriya mugabo tubabwira ikintu kimwe yuko babwiye yuko AFC ntago igamije gufata igoma gusa irashaka kugira Kinshasa ni kubera hariya wa muvandimwe sinzi inkoni bamukubise ko nzingana wamakaza mu rukoboka akababwira ati namwe mwesheje muzayoboka kandi n'ibibi byose muzagutukorera muzabiriha bo ntago bafite ijwi barivuga twe tuhaguruke tubivuge kandi tubivuge cyane tuvuze cyane twari turi muri space yabo ejo bundi twarabibabwiye ntago ntago bazaza ngo batwicareho biriya bintu barabikoze c'est fini cyangwa tout simplement tuzagira on va se rendre honneur tuzagira suicide tuyice kubera ngo turabagabo ngo turabagore murakoze Denise kandi simbafata umwanya munini ngomba kubareka thank you murakoze papa nomad absolument ndagushimiye kuko iyo story udumaze kuduhara none niba bagiza kugira chance but they have to understand why ntago baba kontrola because you own your story but I don't care how you are 9 to 5 who are they who are you to come and condemn people who actually give them back their life so thank you kuko ibyuvuze naze girubwenge akazana mu translator ariko tuzakuri in this space we will keep to ebara dukora ma space tumubwira how he's a colonizer we will keep doing that nago tuzahagarika kandi komeze tuvugane na suka suka comment ça va mon cher oui ça va bien ya murakoze cyane ndabasuhuje ya magambo numvise mukasi nomade n'abandi mwese mwavuze ndabashimiye cyane ndetse n'abatari bazamuka nabo baje gutegera amatwi abari buvuge nabo turabashimiye cyane ngewe nkimara kubyumva nkimara kubona izi conflict izi sanction izafashwe na Amerika zifatirwa bari abavandimwe biwacu nabonye ko ari motivation nkuko mukasera yabivuze ni motivation babahaye mu byukuri uzafate uzafata injangwe uyikingire mu cyumba kimwe numara kuyikingira mu cyumba kimwe urebe ikizagutwara uyu munsi niyo mahitamo bahaye bari abantu kuko bageze aho bamburwa igihugu cyabo bigeraho noneho bamburwa bashatse kwamburwa n'izina ubwo igihugu baracyatswe n'izina naryo bararyatswe ubu uyu munsi wa none nitubivuga tubyumve nta kindi bashaka ahubwo no kugira ngo umuriro ukomere njyewe ku bwanjye naricaye ndatekereza ndavuga se ibyo aribyo byose aba bantu niyo yama nizo zaruswa numva zigenda zitangwa na leta ya Kinshasa cyangwa biba byagenze bite kuko sinibaza uburyo Afrika yo y'uburasirazuba yicaye ikareba bari abantu ikabereka ko ikerekana ko bafite rezo yo kurwana bafite impamvu bafashe imbunda hariya ariko Amerika ikaza yarangiza ikavuga ngo ishyizeho ibihano ibyo ni ibintu biba bitumvikana cyane uyu munsi wa none nureba ukareba ahantu M23 uko ihagaze n'uburyo iri kurwana ubona ko ari leta ya Congo isa ni ntambaraga ifite ariko bashatse kuyitiza umurindi bayereka ko mu byukuri intambara nubwo itayishoboye ariko bo bashyiraho sanction umuyandi magambo bashatse kwerekana leta ya Congo ko nubwo mwanasaba n'ibiganiro ariko muzabisaba abateroriste cyangwa se imitwe y'iterabwoba nkavuga rero ku giti cyanjye ntabwo bari abantu bashaka ibiganiro ntabwo babishaka na rimwe kuko ibaye ari abantu babishakaga ntabwo baba bagombye gushyiraho biriya bihano kandi ibiganiro nibitahaba siri hazakomeza habeho intambara nkuko nomade yarabivuze rero ntabwo ushobora kuzana umuntu nka Makenga n'abandi bafatanyije hariya ngo bashyireho ibihano babibonye kera kuko nta kintu bahomba na kimwe kuko icyo bahomba bagihombye kera keretse kukigarurirwa
naho uyu munsi wa none nujya kureba amasasu banyuramo iki basimbuka imfu zitandukanye bagenda basimbuka ariko umuntu agahagarara ngo bazane ibihano ahubwo se uzabazanira ibihano babayeho bazaba bari hese ubundi nicyo rero abantu bagomba kuvuga kandi mugashyira tugashyira mu nyurabwenge ntabwo nta biganiro leta zunze ubumwe za Amerika zikeneye hagati y'abari abagabo nta biganiro nari ndi kureba hari umuntu twari turi kuvugana uri Kinshasa arambwira ngo abasirikare bamwe bari bafunzwe bamwe ba FARDC ariko babarandufone abo ngabo nabo hariho abo birukanye ariko ntibabafungura abandi baracyari aho ngaho ariko mu by'ukuri nabo harabo birukanye bakuye mu gisirikare ntibabirukanye nibura ngo babasubije mu buzima busanzwe hari n'abandi bavuze ngo barakatiwe mbese ukabona ko leta ya Kongo ikora ibyo ishakiye n'uyu munsi wa none rero nomade yarabivuze nureba kuri nandi gusoma umutwe wa M26 nkuko nomade yarabivuze wa Fidel Castro na Raul Castro hamwe na Che Guevara mu by'ukuri bo bihagazeho bamaze kwihagararaho ibi bihugu byampatse ibihugu biragenda birabumva niyo mpamvu rero n'abari nabo bagomba guhagarara ukwabo bakavuga ngo turahagarara turebe noneho ibyo bihano bari gufata byaba ibiki turebe niba hari icyo bidutwara kuko ntacyo byenda kubatwara uyu munsi wa none nujya kureba ugasanga impunzi ziri hanze y'igihugu cya Congo zose ziri registre muri HCR kandi HCR nibo bayishyiraho niba bayishyiraho ikakira impunzi bagasohora amafaranga ayo mafaranga basohora bahereza impunzi kubera ko ayo mafaranga akomeza kwaba kubera ko badakora batagenda ngo barebe izo mpunzi mbese ziriho mu buryo bumeze gute ntekereza ko impunzi zahungishijwe na leta ya Congo cyangwa se zahunze na FDLR zahungishijwe na FDLR ifatanyije na leta ya Congo nizo nyinshi kurusha izindi zose bari abita abadeplase bari muri Congo naho rero nujya kureba nimureba murasanga ibi biganiro byose biri hariya ntacyo bimaze ibi bihano bafashe ntacyo bimaze ndetse n'ibi biganiro bari kubasunikiramo ntacyo byenda kuzakora nta na rimwe ahubwo ari abarwana nanjye mba ni kwibaza wa mugani nanjye mba ni kwibaza ibyo biganiro for what ntacyo byamara na rimwe nubwo byagenda gute ntacyo byamara 2012 2009 hashinzwe amasezerano ya M23 ubwo yari kade sharije ifite page ntoye 2012 iba nyinshi urabyumva neza birakomeza bigera muri 2020 page ziriyongera uyu munsi wa none hiyongeho page za AFC murumva izo page ni nyinshi cyane ziri kugenda ziyongera n'ubundi bizagenda bikomeze bingane kuri ntabwo leta ya Congo ishobora na rimwe kugira ngo ihagarare nta biganiro bishobora kuba hariya muri kiriya gihugu ngo bigire icyo bimara ntacyo ahubwo kese guhagarara upfuye agapfa aribwo ukiza agakira nicyo ngicyo twese twarahunze duhunga igihugu cyacu duhunga igihugu twavukiyemo basogokuru basogokuruza bose bavukiyemo uyu munsi wa none twitwa impunzi twabuze aho tuba ariko umuntu agaturuka hirya no hino uri kuryama akarara mu madiva akagenda mu mamodoka meza yarangiza akaza akavuga ngo dufashe ibihano urumva niyo colonization turimo abantu bagomba guhagarara rero bagomba guhagarara ntacyo byenda kuzamara diplomasi yabo ntacyo imaze ntakimaze nta na rimwe ahubwo bahaguruke barwane uhasinze agahanga katsinde undi asigare leta y'u Rwanda niba iriho uyu munsi ikaba ifite kuyobora igihugu cyabo ikaba ikiyoboye neza nuko bahagurutse bagashira amanga abafaransa bakavuga nimuhagarara imbere ikavuga ngo abafaransa nimuhagarara imbere turabarasa namwe bakahava igihugu barakigabije bagashyiraho zone turquoise ariko baragenda bayikuraho ibyo rero nibyo bya bindi byo kuvuga none se utekereza ko nta mbabazi badufitiye nta na nkeye usibye ko bavuga ngo akaruta kandi karakamira uyu munsi wa none abantu bagomba guhagarara
bakareba bakareba bakavuga ngo turatsinda gahanga ariko tubone tubeho nta yindi nta yindi nta yindi shwa abantu bafite nta yindi shwa uko byagenda kose ahubwo nkuko umuvandimwe nomade yarabivuze usibye nananga n'abandi nabo bagomba kuza bakiyadera kuri M23 bakareba ko ibi ibintu byampatse bihugu kandi noneho n'ikindi cyongeyeho n'ibihugu bya Afrika ntabwo bigomba kugendera muri muri ibyo byampatse bihugu nabyo bigahaguruka nabyo bigomba guhaguruka bikatuvugira bikatuvugira kuko twabuze twabuze iwacu twabuze aho twakagombye kuba ntabwo twigeze twumva twarwana ngo ngo tubuze abandi kubaho aho usibye ko aribo batumye tutabaho so rero nicyo ngicyo naringize ngo mvuge uyu munsi wa none reka tube tube abanyakuri umuntu uri buturuke hariya cyangwa hirya no hino avuga ngo ngo ibiganiro mbeko byaba ejo nageze muri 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 space y'umuntu umwe arivuga ngo mbese ku biganiro I mean ko amasanction yabayeho M23 biragenda gute hamwe na nanga wabo biragenda gute biragenda gute ahubwo se biraba gute barakomeza nyine barebe murakoze cyane ngakoze reka komeze